Mumeze mute? So neza. Ninde wanyibutse mbere ko kwiga? Umva teacher, ntabyo twibuka. Amafaranga bari bubwo turagabana. Oya, oya. Ubona umuntu w'ubwenge nk'ubwawe yakora. Kuki njye nafashe? Wowe ufata. Ese ibyo wigisha mu cyaro? Rero tubeshya. No kutubeshya. Kuki utakubeshye ngo usigaze wanjye kuzana hano? Neze teacher, iyi class rego si watanze ruswa, sinari mpari. Uyu munsi inama yigisha nabiteguye, murabibona. Teacher, ceceka. Ibyo ngibyo ni byabigishije. Ninde yabigishije? None se ibi bintu rero mba namwegise. Mwarimu umaze basi. Ntabwo. Fata mu mutwe nuko nafashe. Icya mbere, agapfukamunwa ntabwo kambaye neza, icyerekana ko urigisha. Ubwo se uzajya kugeza ryari? Ariko rero nubwo mukubise sha, n'ubundi nanjye nta kintu nzi pe. Uzi ko wagira ngo abandi bize nasohotse, man. Oya, oya. Ariko nyine nta kundi pe, kuri iyi si kubaho ni ukwihangira imirimo. Sa nta kibazo pe. Trust me. They gonna be mad at me, n'ubundi this I'm supposed to be. None ubu turamukuraho imana. Ubu wabona yagiye mu mushahara, dore ko ukunda kubi wagira ngo uruzizi neza neza. Umva se nkubwire, reka ducakaze turebe ko tumubona. Njye ndirya, bro. Urabona ukuntu yicara, ariko tu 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 ma ma, njye ndirya, bro. Yewana, yewana, venini gape. Mbere. Ubwenge bibagera icyo cy'ubundi komeruka mwagiye ku ishuri, byagenze bite, bapeti? Twirukanye papa wacu, twageze iyo duhura n'igengo y'umwarimu iradushumuriza, tuhita twimanukira. Ongera ugerageze rimwe. None bigenze bite ubwo? Bishatse kuvuga ko babantumye se? Baratubwiye ngo tukuzane ibyo gusobanura impamvu tuzi amasaha atageze. Twakira ducomoke, bahungu banjye. Naribuze. Twagiye. Ubwo muragenda ute? Eh? Cyane ubu ngubu kuko ubu ngubu icyana cya kabiri kiba ari ikigoryi. Ubu ngubu umwana ko byabaho kuko nasinze, bimeze bite? Biye, mureke, ubu ngubu aracyari umwana. So, wabonye umwana muto? Nibyo rwose, nibyo ngibyo. Wowe gira vuba, mushazi, gira vuba, gira vuba. Y'umukatejisite tuyimenemo iki? Isosi nyimennyemo iki ya wa muhungu w'ibogari ngo ufite dimples mu mugongo gutya, atari du du? Hey! Hari uhari? Kasuku Records. Noneho iyo bahagaritse bahagurukira cyangwa ni ikirara sha, nta mwana nase pe. Reka niyemeje urugamba rwo kubatuma umubyeyi, reka nze numve ibyabo pe. Icyo wanyereye se mama? Nirize mbese fo. Salama, salama. Siko wa mwarimu ari fake, man. Uyu ni fake wawe. Ivumbira. Ese wari umuntu hano mugenzi wanjye wari uyantumye, none mu kibazo bimeze bite? None se ntabwo hari isaha Mwese muri ibintu. Yesu we, yumvira ati cana kazi. None se uwo mwana we, reba, ariko rero we bamwangirije nk'umwarimu wa oji. Nta terambere ryobuze. Iterambere ni mu mutwe, iterambere ni mu mutwe. Iyo umuntu abona ntabwo. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Iki kibazo turagikora. Reka nanjye ababwire, icyaha kwigisha ngo ni izo manza, ariko ndamubakubitira ahubwo arabyemera neza. Nibwo yagenda nawe wanjye. Ese ubundi reka mubaze, urigisha cyangwa ntabwo wigisha? Ehe, wagiye kumuzana si ufite ubwenge? Ndabufite cyane. Ubwo ufite ariko ntacyo bubamariye, ni ubwo kwirirwa bashaka ko iyo yoma yewa. Umbaze bakundi wasinze cyane mu buzima. Oya, cyo nk'umwarimu. Oye. Numva siri Mwana wanjye. ibyo twatwigishije. Higishwa n'iminsi. Ibyo uzi wabikwiye. Ako tukubona no kureba mu nkumugi. None Reka mubaze, reka mubaze. Umwana wanjye aramubwira ngo aryame hasi. Iyi pantaro ihagaze ibirombe koko mwana. Reba imyifungo, ureba umuntu araryama. Banya babwize ukuri. Reka nitwa nyabuze ntware amabayi yanjye none ubu ngo tuzadusubirana nanjye. Ngaragaza n'ibika cyane cyane bwawe. Reka tugende. N'ubunyunyusi, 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 n'ubunyunyusi.